reka ngusuhuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi, aho rero hose waba uri hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se hanze igihugu cy'u Rwanda, reka dukomeze kwifuriza kugira ibihe byiza. Nanone reka tubone no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa, rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news, natwe n'amakuru arimo aratugeraho muri kano kanya, n'amakuru turimo akumenya muri kano kanya. Niyo mpamvu tuje kugira ngo tugezeho natwe update z'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho mu karere ka Nyabihu. Ni impanuka ikomeye cyane ibereye mu karere ka Nyabihu, aho imodoka zisanzwe zizwi nka Atwegerane ikoze impanuka ku buryo bukomeye cyane, bikaba byashinguye imitima y'abatari bake hano muri kano karere ka Nyabihu. Hakaba hacitse igikuba hano muri kano karere ka Nyabihu, rero ibintu bikaba bikomeje kugenda abigarukaho by'impanuka yaje kuba yabera hano muri kano akarere ka Nyabihu. Benshi rero bakaba bagize ikibazo gikomeye cyane bitewe n'iyi mpanuka yaje kuba yabera hano muri kano karere. Ni inkuru rero yakomeje kugenda igaruka wabo mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Natwe tukimara kumenya iby'aya makuru, twaranganije amaso mu binyamakuru bigiye bitandukanye ngo turebe ibinyamakuru byaba byaje kwandika kuri iyi nkuru, kugira tumenye neza imvo n'imvano y'impanuka yaje kubera hano muri kano karere ka Nyabihu, kugira ngo tumenye neza icyateye iyi mpanuka, niba iyi mpanuka ari nabaje kuba bayigwamo. Twasomye mu binyamakuru bigiye bitandukanye tumenya amakuru ya nyayo y'iyi mpanuka uburyo yaje kuba yaba. Natwe rero tukaba tuje kugira ngo tukugezeho update aziyi nkuru ikomeje kugenda igaruka hano muri kano karere ka Nyabihu. Icyo tugusaba ni kudutega amatwi ukagera ku musozo w'iyi nkuru, kugira ngo uze gusobanukirwa neza ibyo amakuru akomeje kugenda agarukwaho y'iyi mpanuka, dore ko benshi bacitse ururondoguru. Hacitse igikuba hano muri kano karere ka Nyabihu muri uyu murenge wa Mukamira. Benshi rero bakaba batewe ubwoba n'ibyo baje kwibonera imbona nkubone amaso ku maso. Ni ibintu byakomeje rero kugenda abigarukaho cyane ndetse mu binyamakuru no ku mbuga nkoranyambaga, iyi nkuru ikaba yakomeje kugenda iyi trending. Natwe rero tuje kugira tukugezeho update z'aya makuru, nkuko twiyemeje kuzajya tukugezaho update z'amakuru yose yabavugirwa hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Akaba ariyo mpamvu rero tuje kugira tukugezeho aya makuru akomeje kugenda agaruko hano muri kano karere ka Nyabihu. Iyi mpanuka yaje kuba yaba, dore ko ngo iyi modoka yari yuzuye abagenzi bagera muri 18, dore ko izi modoka zatwegerane zitwara abagenzi 18. Iyi modoka rero yakoze iyi mpanuka iri kwerekeza mu karere ka Nyabihu, dore ko ngo yari iri mu muhanda Nyabihu Ngororero nkuko amakuru yakomeje kugenda abitangaza. Muri wowe ushobora kuba uhise wibaza ibibazo byinshi, ukaba wibajije uti se iyi modoka yaba yakoze impanuka abari bayirimo baba babashije kuba barokoka cyangwa se baba bahasize ubuzima? Wibajije ibibazo byinshi uti se nyuma yuko iyi modoka ikora impanuka bahaje kuba hakurikiraho iki? Byose uraza kubisobanukirwa muri iyi nkuru ya none. Icyo tugusaba no kudutega amatwi kugera ku musozo w'iyi nkuru, ubundi ukaza gusobanukirwa neza iby'impanuka ikomeje kugenda igaruko hano muri kano karere ka Nyabihu. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka tukwisabire gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, niwe wibagirwe no gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu nitujye tuyashyiraho a notification ujye uzibona uri mu bambere. Ni ibintu byoroshye cyane rero mu munsi ya video yawe urabona ahantu nse sabone cyangwa subscribe, ubundi hakande niwe wibagirwe gukanda ku nzogera nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambere. Inkuru zacu zigiye zikugeraho gatanu kuri gatanu, ujye udukurikirana agatanu kuri igatanu. Kurashaya cyangwa se paritaje aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe, ntiwibagirwe gukora like cyangwa se no muri comment usige igitekerezo cya kuko onacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge, kugira tubone uburyo dukosora atujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubushishozi, amakuru acukumburanwe ubuhanga ndetse amakuru yizewe cyane. Nkwayikaze. Nkuko twari
tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye by'impanuka yaje kuba yabera hano muri Kano Karere ka Nyabihu muri uyu murenge wa Mukamira igikuba kikaba cyacitse aho iyi mpanuka ikimara kuba benshi bagiye mu nsengero bagashima Imana ndetse abandi bagatanga ituro ry'ishimwe bitewe n'uko iyi mpanuka yari yitanye ubuzima bw'abantu benshi dore ko abantu 18 bose barabagiye kugwa muri iyi tagisi yari batwaye dore ko ngo iyi modoka yari iri mu muhanda Ngororero Nyabihu nkuko amakuru yakomeje kugenda abitangaza iyi modoka rero ngo yagiye igeze Nyabihu nibwo rero ngo umushoferi yaje kuba yaparika n'ubusa iyi mpanuka ngo nibwo yaje no kuba yahita iba gusa benshi batanze amashimwe akomeye cyane bitewe n'uburyo Imana yaje kuba yabarokora iyi mpanuka dore ko iyi mpanuka n'ubwo ngo yaje kuba yaba nta muntu umwe wigeze ayigwamo aya akaba ari amakuru twaje kuba twakura hano mu karere akanyabi nkuko byakomeje kugenda bigarukwaho benshi rero bakaba bakomeje kwibaza batese niba shoferi yarageze ahari buviremo abagenzi agaparika byaba iyi mpanuka yaba yabaye ite byaba byagenze bite bikaba rero byakomeje kwibazwa n'abantu benshi ariko ugiye kubisobanukirwa neza uko byaje kuba byagenda icyo tumaze rero nuko kugezaho amakuru gatanu kuri gatanu amakuru ari update ukayamenya ndetse amakuru ukayamenyera ku gihe uyu mushoferi rero ngo akimara kugera aho yaparitse abagenzi bagiye kuvamo ngo yaparitse abagenzi bose bavamo baragenda bajya ku ruhande nawe rero ngo akimara kubona ko abagenzi bose bavuyemo yahise hano kugira akantu afata kugira ngo abe yagaruka akomeze akazi nk'ibisanzwe nibwo yageze aho hantu yaragiye gufatira kana agiye kumva yumva ikintu akiri kubise mu muyaga mwinshi wari ukomeye cyane ngo uyu muyaga waje kumanura igiti kiraza gihita gikubita iyo modoka imodoka isa naho ishwanyaguritse nkuko amakuru akomeje kugenda abigaruko aturuka hano muri Kano Karere ka Rubavu shoferi rero ngo yahise agaruka asanga kuko imodoka ye igiti cyayi kubise yashwanyaguritse gusa ngo shoferi we yari gufatira akantu yagiye kumva umva abantu barasakuje cyane aje asanga ni modoka yangiritse muri ubwo uburyo gusa mu ruhande rumwe yashimye Imana kuba ikintu giti cyamanutse nta bagenzi barimo nawe atarimo ariko ku rundi ruhande nanone agira ikibazo cy'uko imodoka ye yashwanyaguritse ariko avuga ko ari amashimwe ku Mana kuba nta muntu waje kuba yakomerekera muri iyi mpanuka cyangwa se ngo abe yahaburira ubuzima ayarira akabara amakuru akomeje kugenda agaruka hano muri Kano Karere ka Rubavu akiyi mpanuka yaje kuba yaberayo y'iki giti cyaje kukubita iyi modoka igashwanyagurika nkuko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen izanyu nguko ngayo rero amakuru akomeje kugenda agaruka hano muri Kano Karere ka Rubavu iyi mpanuka yaje kuba yabaho aho iyi modoka yaje gukubitwa n'igiti cyangwa se igiti cyaje kuba cyamanurwa n'umuyaga kikayishwanyagurika nkuko amakuru akomeje kugenda abigaruka natwe rero tukaba twari tuje kugira ngo atugezeho update zaya amakuru akomeje kugenda agarukaho mu karere ka Rubavu niba ari ubwa mbere rero banye natwe reka twisabire ukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone kugira ngo amakuru yacu uje uyabona gatanu kuri gatanu kanda subscribe cyangwa se sabone ubu ntiwagiye ukanda kunzogera amakuru yacu tujye tuyashyiraho uje uyakurikirana gatanu kuri gatanu kurashya cyangwa se partage aya makuru yasangize injuti n'abavandimwe ikindi wiwagiye ku like gihe hasi no muri comment usige igitekerezo kuko onacyo ni ingenzi cyane ibyiza ubishimiritse n'ibibi nabyo ubine kugira tubone uburyo dukosora tugitwizaho amakuru acukumburanwe ubuhanga amakuru acukumburanwe ubushoze ndetse amakuru yizewe cyane wakoze kubona twe rero ciao ciao bye bye amakuru unaka agaruka.